mwese mukurikiye Beauty TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu karere ka Nyanza murenge wa Kigoma Ribete muri yombi umugabo ukekwaho gusambanya umwana we yibyariye mu karere ka Kirehe bamwe bazwi nk'abamotari baravuga ko amafaranga bakoye umusoro wa buri kwezi yakurwaho nkuko batazi impamvu yayo irebye usanga mu bundi burere nayo babaka tukibaza ayo mafaranga twaka ntayiki kare twenyine tuatanga mu gihugu cyose mu karere ka Kirehe tugasanga ducuramo tuatanga buri kwezi ngo yapakaza ngo na parking mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri imodoka itwara abagenzi yavaga muri gare yo mu mujyi herekeza Kimironko yabuze feri ihita igonga umunyegare nawe ahita hasiga ubuzima urumva ni Imana ihabaye nawe kwashizemo ubwenge ubwo agerageza gufata uramunyonzi ariko nta ruhare yari yabigizemo ni ibyago byo mu muhanda byari bibaye ariko nta ruhare yabigizemo ni byago byo mu muhanda bisanzwe bayi kaze mu kuri yacu ku buryo burambuye ngiye kugezwaho nanjye Marita Mwemuru fatanyije na Ferdinand ugiye kumfasha ku mwanga bw'ibyo wambutsa k'amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo na YouTube kuri yacu rero reka tuyahere ku itangazo risohotse mu kanya akaba ari itangazo riturutse mu biro bya minisitiri w'intebe aho rigira riti ashingiye ku itegeko n'itegeko nshinga rya repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yabyo ijana na cumi na gatandatu none cumi na kabiri nzeri 2023 nyakubahwa perezida wa repubulika yashyizeho minisitiri w'ibikorwa remezo Dr Jimmy Gasore dukomeje n'amakuru yacu reka tuyakomereze kuri minisiteri y'uburezi yatangaje ko amabwiriza agenga amafaranga y'ishuri atagomba kurenzwa ndetse n'uruhare rw'umubyeyi bitigeze bihinduka isaba ababyeyi ibigo by'amashuri n'abarimu kwitegura kare kwakira abana bazaza kwiga mu mwaka w'amashuri wa 2023-2024 ibarusha impuhwe Bihoki Kevin Christian ibyagarutswe kuri uyu wa kabiri ku cyicaro cya minisiteri y'uburezi mu Rwanda ubwo hatangazwaga amanota y'abanyeshuri bakoze ibizamini bisoza amashuri abanza ndetse n'abakoze ibizamini bisoza icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye tronc commun Dr Bahati Bernard umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gutegura ibizamini ndetse no gukora ubugenzuzi mu mashuri NESA yatangaje ko abakobwa batsinze ku kigero kiri hejuru ndetse amasomo yatsinzwe cyane cyane akaba yiganjemo ikinyarwanda muri ibyo byiciro byombi abakoze ikizamini ni 1351 hanyuma muri abo rero abakobwa bari 55 n'ibice 91 ku ijana abahungu bari 44 n'igice hafi kimwe uko bakoze bose rero abanyeshuri 86 n'ibice 97 baratsinze abanyeshuri bakoze ikizamini gisoza icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye nari navuze mbere ko 1,331,632 aribo biyandikishije muri bo abakoze ikizamini ni 1,351 hanyuma muri abo rero abakobwa bari 55 n'ibice 91 ku ijana abahungu bari 44 n'igice hafi kimwe uko bakoze bose rero abanyeshuri 86 n'ibice 97 baratsinze bamwe mu bana bahembwe ku rwego rw'igihugu ba batanu ba mbere batsinze ibizamini neza mu mashuri abanza ndetse na batanu ba mbere batsinze neza ibizamini mu cyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye batangaje ko bishimiye kuba barabonye aya manota y'ikirenga bagaruka ku ruhare rw'ababyeyi babo muri uru rugendo rwabo kugira ngo bagere kuri iyi ntsinzi bajyaga bangira inama z'uko nakwitwara neza mu ishuri nkirinda gakungu kandi ngakomeza kwita ku masomo yanjye nta kibazo kindi bi nitaho cyo mu buzima busanzwe mu rugo ibyo nakinaga byose barabimfashije bampaye umwanya uhagije wo gusubira mu masomo ibyo ndabashimira cyane nagera no ku ishuri nkakorera ku ntego sintungira umwanya ntakaza byaramfashije cyane bamwe mu babyeyi baganiriye na BTN TV bari baherekeje abana babo ku cyiciro cya minisiteri y'uburezi bari baje guhembwa bashimiye abana babo ku bw'aya amanota y'indashyikirwa kuba baratsinze ku rwego rw'igihugu ndetse batangaza ko batunguwe kumva bahamagarwa kwitaba kuri minisiteri bazanye n'abana kuko baba indashyikirwa bagaruka ku ruhare rwabo mu masomo y'aba bana twebwe twakoze inshingano zacu nk'ababyeyi
beza barera umwana rero namureze nkuko bikwiye ibyo umubyeyi agomba guha umwana mutoza gukora cyane mutoza kwitwara neza hamwe no gusenga numva guwiteka imana rwose ari bubikore ngo hari gahunda twarahanye nje nawe ku buryo yansabaga yuko saa 11 cyangwa se saa 10:30 ku saha twumvikanyeho ko nshira reveye muri telefone nkamubyutsa agakoretide iyo naje kumubyutsa rero nasangaga yiteguye bityo agasubiramo amasomo bikamufasha kugira ngo agire yongere ubumenyi namufashije nka mama we murinda twa turi murimo twa hato na hatoya umunsi mu mwanya wose ansabye wo gukora etide nkamumuha kandi nanjye ngaharanira kugira ngo umugaburire kare kugira ngo abone igihe cyo gusinzira n'igihe cyo kubyuka kore etide mu gitondo mu gihe biteganijwe ku mwaka w'amashuri 2023-2024 uzatangira ku itariki 25/2023 umunyamabanga wa leta muri ministeri y'uburezi Irere Claudette yatangaje ko ababyeyi bakwiriye gukangukira kuzoherereza abana igihe ku ishuri nk'uko bizaba byapanzwe kuko iyo batagenda igihe biteza imbogamizi zitandukanye asaba abayobozi b'amashuri ndetse n'abarimu gutangira kwitegura kwakira abanyeshuri ndetse no gutegura integanyanyigisho turabasaba mu byubahirize kuko iyo bitubahirijwe bituma abanyeshuri batangira batinze binateza n'ibindi bibazo rimwe na rimwe twarabibonye ibibazo bya transport nabyo bigenda bizana amashuri yo turayasaba gutangira kwitegura kwakira abanyeshuri ni ngombwa ko abarimu bafata akanya bakagenda ku ishuri bagasubiramo bakareba amasomo ko yateguwe neza abayobozi b'amashuri kureba niba aho abanyeshuri bazigira hameze neza Gasipari Twagira Yezu Minisitiri w'uburezi mu Rwanda yashimiye inzego zitandukanye zabaye hafi y'aba bana haba nisa ndetse n'ibindi bigo bitandukanye bishamikiye kuri iyi ministeri ashimira aba bana by'umwihariko babaye indashyikirwa aho yamaze ababyeyi impungenge ku kijyanye na Minerivare avuga ko n'ubundi amategeko n'amabwiriza yashyizweho agenga Minerivare igomba kwishyurwa ndetse n'uruhare rw'umubyeyi bitigeze bihinduka bizakomeza gukurikizwa no mu mwaka w'amashuri tugiyemo wa 2023-2024 muziko mu mwaka w'amashuri ushize ujya gutangira hari hashyizweho uburyo buhuriweho bw'uko ababyeyi bajya batanga uruhare rwabo mu burezi hashyirwaho amafaranga twifuzaga ko yaba contribution y'ababyeyi kugira ngo uburezi bw'abana bugende neza mu mashuri yacu hari amafaranga yashyizweho mu mashuri abanza ndetse no mashuri yisumbuye ari abanyeshuri biga bataha ndetse n'amafaranga yarashyizweho muri boarding schools ayo mabwiriza rero ntago yahindutse no mwaka bivuze ko amafaranga yatangwaga nk'uruhare rw'umubyeyi muri mashuri abanza mu mashuri ya secondaire ndetse ari day schools ndetse na boarding azakomeza kuba amwe Ibarushimwe bihukike ve Christian BTN TV i Kigali aho ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru bwatangaje ko bugiye gufatanya n'izindi inzego mu gushakira hamwe umuti w'ikibazo cy'ibura ry'imbuto y'ibirayi n'izamuka rikabije ry'ibiciro byabyo ku masoko muri intara Gaston Nirembere niho nabona ibirayi bikugura amafaranga inahangaye Musanze kandi mfite imyaka 43 ariko niho nabibona ni mu nkuru twabagejejeho mu minsi ishize ubwo abahinzi b'ibirayi bo mu bice bitandukanye by'intara y'amajyaruguru bavugaga ko bahangayikijwe n'ibura ry'imbuto y'ibirayi ndetse n'izamuka rikabije ry'ibiciro by'ibirayi ku masoko ku buryo ngo hari abahinzi bamwe baretse kubihinga bikaba byaratumye ibiciro by'ibirayi bizamuka mu buryo butigeze bubaho dore ko ngo kuri ubu ikiro cy'ibirayi kirimo kugura hagati y'amafaranga 700 na 900 mu gihe ikiro cy'imbuto yabyo cyo kiri kugura hagati y'amafaranga 1200 n'amafaranga 1500 ibintu abahinzi b'ibirayi ndetse n'ababihaha ku masoko bavuga ko bitigeze bibaho mu mateka y'ubuhinzi bw'ibirayi niho nabona ibirayi bikugura aya mafaranga inahangaye Musanze kandi mfite imyaka 43 ariko niho nabibona ubumaze nk'amezi abinyagi ibirayi mbere uko turaye kandi nitwa ngo nabifukiyemo umweru n'ibyumweru bibiri biri gushira nta muntu utamenya ku kirayi ikinigi nta turi kubirya ni ukuvuga ngo rero imbuto nayo yarabuze twe bagufi nta nubwo twabikinishije kuko nta mbuto ihari ikiro ni igihumbi ubu ikiro cy'ibirayi bibisi byo kurya ni amafaranga 700 kuvuga ngo umanutse hari epfo mu mujyi 850 na 99
ibyo bintu byigeze bibaho byaduteye ubwoba natwe impamvu ibirayi biri kubura ku masoko nuko n'imbuto ntayo ubu bari guhinga ibirayi bari kubura imbuto ubwo twaganiraga na bamwe mu batubuzi b'imbuto y'ibirayi nabo bemezaga ko hari impamvu nyinshi zatumye umusaruro w'ibirayi ugabanyuka harimo imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ibindi byatumye hataboneka imbuto y'ibirayi ihagije maze n'umusaruro uboneka ari muke bityo ibiciro by'ibirayi nabyo bihita bitumbagira mu buryo budasanzwe mu buhinzi biratugiraho ingaruka kuko aho twari twiteze ko twabona imvura mu kwezi kwa karindwi ndetse no kwa munane ubundi hano mu majyaruguru twabonaga imvura muri ayo mezi ariko kuva mu kwezi kwa gatanu kugeza uyu buno mu kwa cyenda utugeze ku matariki kuri ayo matariki nta mvura yari yakaguye ariyo mpamvu ubona umusaruro ntawo ku isoko ariyo mpamvu ubona n'imbuto nazo ntazo kuko izagombye kuba zikoreshwa ubu muri ayo matariki zagombye kuba zarahinzwe muri uko kwezi kwa gatandatu usanga rero ubu byarazamutse nabyo aho twabonaga imbuto ku mafaranga 500 ubu zihagaze ku 1,200,000, 1,500 nazo zazamuye ibiciro icyabiteye rero ni hari impamvu nyinshi hari igihe ifumbire nayo izikerewe wenda abahinzi bagatinda guhinga ariko cyane cyane hari amasezo yagiye akurikirana agatuma ibirayi hataboneka umusaruro mu yandi magambo isi ubwo abahinzi twakoreye mu gihombo ari abahinzi b'ibirayi abajya kubihaha ku masoko ndetse n'abatubura imbuto zabyo bose barasaba ko ubuyobozi ndetse n'inzego zibishinzwe bafatanyiriza hamwe gushaka umuti urambye w'iki kibazo kuko ngo itumbagira ry'ibiciro by'ibirayi ridasanzwe mu ntara y'amajyaruguru isanzwe ifatwa nk'ikigega cy'ubuhinzi bw'ibirayi imbuto yarahenze ku birayi ifumbire nayo nuko nayo baranayibuze nk'ubu bamwe batinze guhinga kubera kubura ifumbire dukorera ubuvugizi wenda y'imbuto ziri guturuka gereranya ku buryo bishobora kuvayo bihendutse n'abahinzi bahinga bataguriye ku mbuto igiciro kizamutse nabo n'ibyera bazatugurisha make igerageze tukorera ubuvugizi kuri bari abantu bashinzwe ibyo gutubura imbuto batubura imbuto turebe ko zaboneka zibe nyinshi noneho buri muturage wese yibonemo ubwo twakoraga iyi nkuru nta ruhande rw'ubuyobozi rwari rwabonetse ngo rugire icyo ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'ingamba ziteganyijwe kuri ubu guverineri w'intara y'amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko iki kibazo kizamuka rikabije ry'ibiciro by'ibirayi cyatewe n'imihindagurikire y'ikirere yatumye umusaruro w'ibirayi uba muke ndetse n'imbuto yabyo ntiyaboneka neza gusa ngo ku bufatanye n'izindi nzego barimo kureba ingamba zafatwa kugira ngo iki kibazo kibe cyashakirwa umuti mu buryo burambye umuturage agira inyungu nyine ibyo yahinze umusaruro we akawukuramo inyungu nyinshi zishoboka yego ariko kuri iyi nshuro biratandukanye hari impamvu zibitera ibikuba ibiciro by'ibirayi byarazamutse habaye izuba rikabije ku buryo izuba ryatumye nawo musaruro wajyaga uboneka muri iki gihe utarabonetse kinigi nabo ibirayi akenshi biboneka mu kwezi kwa cumi mu kwezi kwa 11 reka turebe ko n'icyo gihe rero bizaba bihenze twebwe nk'ubuyobozi ni ukukangurira abaturage kumenya kwibikira imbuto kuko akenshi usanga hari ikibazo n'ibirayi byazamutse nka gutya ugasanga bishimiye gutanga umusaruro wabo wose kuzabona imbuto igihembwe gikurikiyeho bitabagora ariko ni ugufatanya twese nk'inzego tukareba ku buryo n'umuguzi bimugeraho bidahenze ni ubwa mbere mu mateka y'ubuhinzi bw'ibirayi cyane cyane mu duce bihingwa mu ntara y'amajyaruguru ikiro cy'ibirayi gitumbagira kikagura hagati y'amafaranga 700 na 900 imbuto yabyo nayo igatumbagira mu buryo budasanzwe ku buryo bwo kuri ubu ibirayi byafatwaga nk'ibihingwa by'ibanze ku baturage bo muri aka gace bikaba birimo kuribwa n'umugabo bigasiba undi aho abaturage bo muri iyi ntara bavuga ko hagomba ubufatanye bw'inzego z'ubuyobozi ndetse n'abahinzi ubwabo kugira ngo hafatwe ingamba zihamye zo guhangana n'iki kibazo mu buryo burambye Gasto Nirembere BTN TV umuturage aratabaza nyuma yaho asenyewe n'ubuyobozi umuyobozi w'akagari ka Gakoma mu murenge wa Masaka ngo avuga ko uyu muturage yarengereye akubaka mu butaka bw'akagari ayobora Haimi Ngabonziza ni umubyeyi witwa Bihora Ubusa Jacqueline utuye mu murenge wa Masaka ho mu kagari ka Gako mu mudugudu w'abatangamundu mu karere ka Kicukiro ukomeje gutabaza nyuma y'aho umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Gako aje kumusenyera uruzitiro rwiwe mu rugo amubwira yuko yarengereye ngo ubutaka bwa leta nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo uyu munyamabanga nshingabikorwa ashobore kuba yamusenyera gitefeje yaransenyeye ansenyera azana abantu arabasenyera aransenyera asenyera urugo rwanjye iyo makuru mfite aravuga ngo nararengereye ngo natwaye ubutaka bwa leta ndabona none leta ko nanjye yantuje
narengeye kwicyo kibanda cy'akagari atari aho cyari kiri ikibanda cy'akagari cyari kwikone cyari cyari kibanda cya robine baje kuhubaka ntacyo sinajuriye kuko narinzi ko ari kibanza cy'urusange ari cya leta nyine ariko ntungurijwe nuko ejo yaje aransenyira ntabwo mbizi mwana mubaza icyaba kihishe inyuma kuko natungurijwe nuko nasenyewe gusa kandi uruzitiro barushenye ndi kugasi kuri ubu ndasaba ko urugo rwanjye rwasubirana ugeze bibiri izindi nzego ku igitifu ari kukubangamira oya ntabyo navuze numvaga ari ibintu ibi bintu numvaga ko ari ibintu byoroshye ariko ejo natungujwe nuko yashitse hasi nje nitwa Kimpaje Ziane bwarakeye mu gitondo dusanga hano barimo baratemagura turamubaza se igitifu kuri kudutemera urugo ngo dukugaruze ubutaka bw'akagari wabibwiye ndese ngo nabibwiye mukecuru se inama y'akagari yarateranye ngo iraza ngo ibyigaho ngo bemeza ko bari kugaruza ubutaka bw'akagari ubwo rero tubona bashaka kuza gusenya nahanga hari amatungo y'ihene turababwira tereka reka ntabwo bishoboka nabwo mu gitondo aratubwira ngo mu gitondo bagomba kwabyukira bahasenya turasaba ko leta yatuvuganira kuko hari abantu babyishe inyuma abaturanyi bacu baraturengereye nibo bavuga yuko ngo ubutaka ari ubw'akagari umuturanyi wacu uyu nguyu iby'aka karengane yakorewe kandi bikomeza bisobanurwa na bamwe mu batujwe nawe mu gihumbi kimwe 1997 na leta bakavuga ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yarenganurwa aha hantu ukuntu mpazi hari ikibanza cy'amazi ya egitorogazi ivuyeho hajyaho amazi ya wasake ntago higeze rero ikibanza cy'umuntu kuko uyu mumama bahamuhaye kera 1995 intambara irangira nibwo bahamuhaye 1997 nibwo yahatuye aka kagari bakubatse 2015 ibyo aribyo byose umuntu byihishe inyuma ni igitifu wenyine kuko ntiyigeze akoresha inteko rusange ngo tuvuge kuri bino bintu ntago yigeze agira umuturage n'umwe abibaza we yaraje gusa ate mu rugo rw'umuntu atabivuze nta nama yakoresheje nta n'iperereza yakoze ngo yumve ngo uyu muntu aha hantu yarengereye akagari gute hashize igihe kinini cyane ahacutuye nkawe w'umunyamakuru ugomba kumuvugira ugakora n'ubuvugizi reba kuva umuturage yahatuye bataha no mazu 1997 kuva 1997 umuntu atuye aha kugeza uyu munsi 2023 ubwo se yasenyerwa te kandi hafitiye ibyangombwa byuzuye kandi aha ngaha hatarigeze ikibanza noneho gitifu nabaye nimero ya kino kibanza ko hari ikibanza iki cyari gisigara cya robine ya egitorogaze kuva kera na mbere y'intambara aha hantu hari ivomero ntago rero hari iki hari inzu iyi nzu bayubatse ejo ubundi ni mu kibanza cya wasakurebye ikibazo cy'ahangaha ukuntu ugiye nakivuga uko mbizi ahangaha batwubakiye iyi midugudu leta niyo yatwubakiye iyi midugudu kuko twari mu mazu y'abagiye bahunze ubwo rero niko batwubakiye ubwo igihe twaje kwimukanaho mbese ubanza ari nk'inyuma y'umwaka umwe kuri ubu rero ikintu ngewe navuga hano nuko imidugudu yacu guhera ku hano ku muhanda kuri iki kibanza cyo ku muhanda gihera ahangaha ukuntu muhashenye sinkuzi none se ko ahangaha maze imyaka myinshi icyo kibazo kije gute twahaba hatuye igihe kirekire uyu mwaka iki kibazo kivutse gute murasaba iki ikintu dusaba kimbona ko mwamurenganura mukamuha ahantu he mushaka kumutwara uyu nguyu iki kibanza cye uko kireshya gutya niko nahari iwacu niko hameze ubwo rero yubase nawe areshyeshya n'aba bakurikirana nawe sinzi rero ko mwabitekereje kugira ngo mube mwabasenyera ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gako atubwira ko ntacyo ashobora kuba yavugana n'itangazamakuru ndetse tugerageza no kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Masaka nawe ntibyadushobokera ibyatumye tuhita tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Kicukiro ariwe Mutsinzi Antoine adusubiza ko bitarenze ku wa gatanu iki kibazo gishobora kuba cyahawe umurongo icyo twakora twakoreza timu yacu kugira ngo irebe ariko tuzi ko hari abaturage barengera abandi hari abaturage barengera ubutaka bwa leta
umuketo bize gukora turereza timo kugira ngo imufashe turebe ariko iyo dusanze ubutaka yararengereye ntabwo tuvuga ngo ibingibi ni turavugaruza kimwe nuko tutakemera ko umuturage arenganya undi muturage ufashije zo kuma nimero ze turereza timo ya kwa gatanu timo yacu izakorera aho ngaho ukurikije imyitwarire y'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gako nta watinya kuvuga ko hashobora kuba hari ikibyihishe inyuma Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka mu karere ka Kirehe bamwe bazwi nka umutari baravuga ko hari amafaranga bako ngo bimusoro wa buri kwezi bagasaba ko yakurwaho ngo bitewe nuko batasobanukiwe n'ayo mafaranga ndetse naho ajya Janvier Kamanzi aba ni bamwe batwara abagenzi kuri moto mu murenge wa Gatore ho mu karere ka Kirehe mu Burasirazuba abo bavuga ko babangamiwe n'amafaranga bakwa buri kwezi asobanurwa ko ari ayiseta ibyo basobanura ko batemeranywa neza n'abayishyuza nkuko babivuga angaha batwaka mu 3 ya muzike kandi iyo urebye usanga mu bundi burere nawe babaka tukibaza aya mafaranga twaka ntayiki kandi twenyine tubatanga mu gihugu cyose mu karere ka Kirehe tugasanga duca tutatanga buri kwezi ngo bakaza ngo na parking iyo tubaje bageje kudusobanurira batubwira ko ngari umwari kwa karere ngari proje ya karere nyungu na karere ngo kabigena twabaye tugasanga mu kindi gihugu hose twenyine tuyatanga 3000 3000 tutanga batwaka baraguhane bagufashe utaratanga tawo kwira amezi yose utatanze tutubangamiye n'imizike kuyikora buri kwezi ari amafaranga 3000 dutanga biratubangamira kuko amafaranga yabuze na rwose bagufasha baraguhana cyane bikabije ariko iyo tugeze mu tundi turere twumva ibyo bintu bitaba na rwose turageze tubangamiwe na muzike muzike ni ikibazo mu karere ka Kirehe niho hantu hatangwa muzike kandi mu tundi turere nka Ngoma Kayonza utundi turere tugize igihugu nta muzike batanga twebwe tubibaza ayo mafaranga akora iki natwe ntabwo tubizi nimba ringi twishyurira kuko twebwe duparika aha ngaha ariko tugataba buri kwezi dutanga amafaranga 3000 wava utatanze ugasanga ni ikibazo ugasanga uri muri Rukanka ukabona kuri umuntu urimo kugenda ubakwepa ntabwo tumize impamvu batayikuraho ntabwo tuzi impamvu ikintu kibyihishe nyuma ariko uko bigenda kose ubuyobozi burabizi ibyo bintu abantu bakamize muzike baba barashyizweho n'akarere ni myinshi ntabwo ari umwaka gusa bakomeza bavuga ko aya mafaranga yagakwiye kuba yakurwaho mu gihe batabona impamvu yo kuyatanga cyangwa kuyisobanukirwa so ko badukora imizike kuko amafaranga turasora isoro ku nyungu amasiransi yazamutse tugasanga moto nayo ugasanga imwe yatanga imisoro myinshi cyane rero hakwiyongeramo ayo ngayo ugasanga amafaranga ni menshi cyane twasabwa ko mwayidukuriraho turasaba ko bayidukura rero tubangamira n'amafaranga yabuze dore ibintu byarakomeye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye na Rangira Bruno umuyobozi w'akarere ka Kirehe avuga ko aya mafaranga ari amahoro agenwa n'inama njyanama y'akarere navuga ntabwo ari amafaranga ya muzike nubwo muzike ariyo iyafata ubundi nta mafaranga agenwa n'itegeko amahoro ya parikingi n'igiciro kigenwa n'inama njyanama gusa muzike yo niyo twakoranye amasezerano kugira ngo ariyo izajya yakusanya ubundi icyo kibazo kuvuga ngo aveho ntabwo yavaho ndamutira amafaranga n'amahoro agenwa n'itegeko rireba amasoro n'amahoro by'inzego z'ibanze gusa icyo twari abamotari bamwe na bamwe bajye batubwira kubera ko mu turere dutandukanye hari ubundi agenwa renji bijyamo hari uturere tumwe bari kuri 3 abandi bari kuri 2500 ku kwezi abandi kuri 2000 nibyo twarimo tureba uko kuri iyo ngano kugira ngo tuzafata umwanya na twongere tubiganire n'inama njyanama turebe niba bishobora kugabanyuka cyangwa kwiyongera
ariko hasabwe ko no mu nama ejo bundi narimi murenge wa Gahara mutari barabimbwiye bemeza ko tugiye kongera tubisuzume tubishyikirize inama njyanama. Aba bakuru umwuga gutwara abagenzi muri uyu murenge wa Gature kuri bo babifata nk'ubudasabwa aka karere kihariyeho kubishyuza aya mahoro, ariko umuyobozi w'akarere we yakomeje avuga ko mu gihe byaba bibaremereye kuyishyura ko bazongera bakicara bikavugururwa. Janvier Kamanzi, BTN TV, Akarere ka Kirehe, Burasirazuba bw'u Rwanda. Gahinda kenshi abaturage batuye mu mudugudu wa Rutaraga ya kabiri mu kagari Kanzove mu murenge wa Kanyinya bavuga ko bakomeje gushengurwa cyane n'uburyo ki umugabo uzwi ku izina rya Kirahinda ngo yaje gutwarwa umugore we n'umuyobozi w'uyu mudugudu kugeza izisaha ngo nyuma yo kumutwara umugore ndetse bikarangira anamufungishije nk'uko aba baturage babigarukaho. Umuyobozi ushinzwe umutekano nawe bahaye ku mudugudu y'agateganyo yahohotse umugabo witwa Kirahinda yamutwariye umugore muhamagaza amasanganya mugunga bamugurira kandi basangire arangije aramuhohotera aramufungisha Kirahinda nawe meje ko rwafungiye kimisagara inanga rero muterangana Kirahinda bamuhamagaye ngo baje kumugurira icupa nyabugogo kazungu umuyobozi wacu yari mutekano abajya kuri mudugudu aramuhamagara kugira ngo umuntu akutware umugore muso narayuye narakubitwa muyobozi ni ibintu babikarishye ubwo rero uramugabo itakirahira mw'abantu mwe na mutima mubi yagira nanda yigeze ajya muri nonzove si umugore we n'umugabo tugagira nk'abantu bari gusangira icupa kumbe bari guhetana. Ibi bintu byatangiriye mu byo bita ikimina babamo bakakijyamo bagasinda noneho muri uko gusinda aza kwegukana uwo mugore ariko bitewe n'amafaranga uwo Kirahinda yabanje gusa n'umuntu usinda cyane akanwa agasinda nuko akajya kuri umugore we aho yakoraga ibintu by'ubuvunjayi atangira kujya mufuhira umuyobozi w'umudugudu amutwara umugore amutwaye umugore basaba urugo aramwimukana nyuma yaho amubwira umugore w'umudugudu Kirahinda ariyakira agera nubwo amusanga mu kazi gakorera aramuhamagara umugore insanga hanyuma imbarira amafaranga y'inama kuganira akomeza bifuza ko uyu mugabo witwa Kirahinda ufungiye kimisagara ngo yarekurwa kuko ngo nta cyaha na kimwe ngo bamubonaho. Ubwo rero mutwaye muturenganure uriya mugabo atahe uriya mugabo ari mutima mubi ko mwadufunguriza mwadukuriza umuntu muri gereza kuko nta cyaha afite yararenganye guhohoterwa yuko bamutwara umugore barangiza bakamufungisha turifuza ko bamurekura agataha akajya mu rugo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu mudugudu uwitonze Vianney agaruka kuri iki kibazo inangiriro ya byose ibindi abaturage bavuga ari ukumuharabika ikindi kandi ngo n'ubusanzwe ngasanzwe akora neza ngo ibyaba byarabaye byose ngo byaba bituruka ku bijyanye n'imiyoborere ngo kuko aba bose batanga ageze inkuru n'ubundi basanzwe bahurira mu bibazo runaka. Ya mu byukuri murakoze abaturage bavuga ibyaba ariko ibyiza no kwivugishiza biba byiza ko ungezeho. Uwo muturage mu byukuri yananiranwe n'umugabo wiwe ibyo bibazo twanabigiyemo kera twabikoremo na raporo turayohereza y'imibanire mibi bafitanye mbega amakimbirane. Nyuma yaho byakomeje biba induru ndende sinange ndashyira mu majwi gusimba mwabikurikiranye harimo n'abandi bagabo kuko ari nabo yagiye ajyana kuri ribu uwo abonanye nawe wese ngo yamurongoreye umugore ntabwo ibyo rero n'ibihuha muri make n'ibihuha kuko umugore amaherezo twagiyeyo tumwandikisha impapuro n'ubundi zo kubunga nyuma yaho umugore afata umwanzuro abonye ko yakubitwa agahohoterwa arara hanze biba ngombwa ko umugore afata umwanzuro ajya kwikodeshereza ntabwo babana baratandukanye. Oya nta bibazo mfitanye nabo iyo umuntu ari mu nshingano murabizi namwe hari ukuntu umuntu ashobora kuba ari umunyamakosa ukamugahurira mu kibazo iyo ugikemuye ugikemura nk'uko inshingano baguhaye zibigusaba mu gihe ukiri mu nshingano kandi nkora akazi kajya njye nta marangamutima mfite iyo uri mu ikosa turagukosora byanane tukagushyikiriza inzego zituruta zigakurikirana nta rindi kosa numva mfitanye n'icyo gihe n'abo baturage ariko birashoboka ko twaba twaranagonganye mu kazi kanjye urumva ntibanavuga neza plutôt ariko abandi bose bazi ko njye nkora neza
hari bavuga neza no bavuga na yuri umuyobozi wakira impande zombi nta bushobozi mfite bwo gufungisha umuntu kuko nta bubasha mfite bwo kuba nafungisha umuntu umuturage we yaraje sinzi ibyo icyo nzira nawe ndumva nta n'ikibazo nafitanye nawe yarafite ibiye mu mufuka arari inkubita arankomeretse mu kunkomeretsa rero icyo kibazo nagishyikirize inzego zibishinzwe ndumva mwakirekera inzego zibishinzwe bo bagakora iperereza ndumva ari cyo kintu nakivugaho BTN TV yashatse kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Kanyinya gusa n'ibyadukundira mu gihe uyu mugabo uzwi ku kazina ka Kirahinda we afungiye ahazwi nka Kimisagara nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Karere ka Nyanza murenge wa Kigoma Ribo yataye muri yombi umugabo ukekwaho gusambanya umwana we yibyariye Mahoro Samson Aha ni mu mudugudu wa Buhoro ni mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Murinja haravuga inkuru itari nziza y'umugabo ukekwaho gusambanya umwana we yibyariye uyu mwana akaba ari mu kigero cy'imyaka 14 uyu mugabo witwa Muramira Joseph ukekwaho iki cyaha cyo gusambanya umwana we yibyariye yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango bamwe mu baturage batuye muri aka gace batunge no kumva iyi nkuru y'uko uyu mugabo yarasanzwe ngasambanya umwana we yibyariye uri mu kigero cy'imyaka 14 nine dore ko ngo uyu mwana babanaga mu rugo abana na nyirakuru mu nzu ndetse abana na so umubyara bivuga ko ngo uyu mugabo atigeze abana na nyina w'uyu mwana ahubwo ngo uyu mugore yazanye umwana mushyikiriza se abana na nyirakuru ndetse n'uyu mugabo babana mu nzu uyu mugore ngo yaje kujya gutura mu gihugu cya Uganda gusa ariko ngaza kumenya amakuru yuko ngo uyu mugabo ari hafi kuzakora ubukwe ibyo bamwe mu baturage bavuga ko ngo uyu mugabo byaba ari akagambane yakorewe ngo kugira ngo babashe kwica ubukwe bwe tubyumvise twibaza buryo cy'umuntu w'umugabo afite umugore babyanye yari kugishaka cyangwa n'uwo bashaka gusezerana akaba ari bajya kureba numvise ni nk'akagambane bamukoreye yari afite ubukwe yitegura gukora ubukwe kuko n'ubundi uwo mwana ubabikoze yabikoze bahamagaye nyina nyine wagiye kumufata kuva nabana inangaha ntabwo ariho ngiye mvuka ariko namubona ntabwo ndigera numva byibuze ngo afashe n'umuntu ku ngufu ubwoba ariko kandi numva giye aho ndaha ntarabona umwana yafashe ntarabona n'ubugome bwafite noneho nabyumvise bamutwaye nta n'ubutware tubize ngo bamutwaye ngo baramushyiraho ngo ko yasambanyije umwana ko nkabona bamubeshyera giye banshingira kubona ko uwo mwana yambyirukiyeho ngana gutyo akarinda yakura ntarabona n'abandi bana kinisha bafata uko munsi ntago nigeze numva n'umunsi wa rimwe hari umuntu yigeze afata ku ngufu ahantu byaturutse jye sinahamenya ariko ntago jye nahamya ko yamusambanyije uriya muhungu abyiruka twarabyirukanye ntawe yigeze ahohotera turinze tungana gutya nta muntu twumvise yahohotera icyo kintu tucyumvise ejo bundi ahubwo ku mugani ntagakurikiranye mukareba ubutabera namwe mukirebera mukashishoza ariko nkatwe nk'abaturage ntabyo twigeze ntitubimuziho abaturage bahakana bivuye inyuma bavuga ko ngo uyu mugabo atakora icyaha nk'iki cyo gusambanya umwana we bavuga ko n'ubwo ngo babanaga mu nzu ndetse na nyirakuru uyu mugabo ngo ntakatageze ahubwo agaragariza urukundo umwana we ndetse ngakamurira n'amashuri akiga ariko ngo abaturage batunguwe no kumva ko inzego z'umutekano zita muri yombi ukekwaho gusambanya umwana we cyaje ntacyo mubara numva bya bintu bitarabaye reka gambane kubera ko yari agiye kwikorera ubukwe n'undi mugore none umugore akareba ati wenda umwana wanjye azahangarika aregwa na mukase reka tumugirire nabi ture ko twaba tumubikishije mbega muri make abo ntabwo nawe aritabeshya kuko bavuga ko yashaka undi mugore kuko nawe kuba uri umugabo ukaba wenyine ntabwo bishoboka aba baturage banavuga ko ngo uyu mugabo mu busanzwe ngo yari asanzwe afite imibanire myiza na bamwe mu baturage batuye muri aka gace ndetse bakavuga ko ngo nta muntu n'umwe yigeze ahohotera bakibaza uburyo yajya gusambanya umwana yibyariye nabo bikabayobera bose bihakana bivuye inyuma bavuga ko ngo nyina w'uyu mwana ariwe waba warakoze aka kagambane ko kugira ngo uyu mugabo atabwe muri yombi kuri ubu bifuza ko ngo uyu mwana yajyanwa kwa muganga maze agasuzumwa akareba koko nimba se umubyara ariwe wamukoreye iri hohoterwa ndetse ngo n'uyu mugabo akaba yajyanwa kwa muganga bose bagasuzumwa turasaba ko mubisobanura nyine mwebwe mubizi kamwarengana kubera iki se umuntu wize ufite ubwenge akafata umwana w'uruhinja nyina mumuhaye bari baramubyaranye ngo byumvikane
bashakanye bitemewe n'amategeko nuko n'ugusambana mbese ubwo niko twabibara ibyo kumupima ariko bikasaba ubushishoro twese twamenya yuko ibyo bintu byabaho nge nanabwirushije nigushije nguye mu kanda nda nyina w'uwo mwana ari akagambane yaba yenda yarashyize ku uwo mwana kugira ngo amwicire ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshinga bikorwa w'umurenge wa Kigoma Mukanaganzwa Brigitte nawe yemeza amakuru y'uko uyu mugabo yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenza cya RIB kuri ubu ngo akafungiye kuri station ya polisi ikorera mu karere ka Ruhango ntago uriya mugore ntago basezeranye yego ko umugore we yasezeranye n'uriya mugabo baratandukanye mhm mudamu ke muto uturi hari ya butanzine kugeza ubu rero guhamya ngo yarabikoraga ntiyabikoraga ntabwo tuzi icyavuye muri raporo ya muganga nta nubwo tuzi amakuru ari mu bugenzacyaha yarabupanze kubukora uburenganzira bwo k'umugore bari bafitanye isezerano baratanga kugeza kuri ubu uyu mugore aba baturage batungaho agatoki yuko ngo yaba ari we uri kugambanira uyu mugabo kugira ngo afungwe ntabwo twigeze tumubona ngo tumubaze ku ruhande rwe nimba iby'abaturage bamutungaho agatoki byaba ari byo uyu Muramira Joseph bivuga ko ngo yiteguraga gukora ubukwe muri uyu mwaka nyuma yo k'umugore wa mbere w'isezerano bamaze gutandukana gemeye n'amategeko undi wa kabiri bagakeka ko ngo yaba ari we uri kumukorera aka kagambane ko kumushinja ko ngo asamba umwana we yibyariye iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni aha nindi mu kagari ka Murinja ndi mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza mu ntara ya Majyepfo aho mu murenge wa Munyiginya mu karere ka Rwamagana abaturage basaga 71 bajya mu bitaro nyuma yo kunywaho ubushera ku muturanyi aho ubuyobozi bubasaba kujya batunganya neza ibyo bagiye kwakiriza abashyitsi Fulgence Mubashanwani n'abaturage batuye mu mudugudu wa Rwamugurusu mu kagari ka Bwana murenge wa Munyiginya ho mu karere ka Rwamagana banyoye ubushera mu rugo rw'umuturanyi wa witwa Nayigize iki Patrick wari wagize ibirori nyuma yo kunywa ubu bushera bagatangira kugira ikibazo mu mubiri icyatumye bihutira kujyanwa kwa muganga bagatangira kwitabwaho nk'uko umunyabanga nshingwikorwa mu murenge wa Munyiginya Mukantambara Brigitte ku murongo wa telefoni ahamya amakuru akavuga ko ubushera bushobora kuba bwarimo umwanda uturuka ku miti bahungije amasaka ngatamungwa mbere yuko akoreshwa agasaba abaturage kwitondera imikoreshereze y'aya masaka cyane cyane mu gukora ubushera n'abaturage batuye mu kagari ka Bwana mudugudu rwa Mugurusu banyoye ubushera iteko yuko naga ari uguhumana biguterwa n'umwanda hari imiti barimo guhungiza amasaka hanyuma bakagira kubera abantu barimo kunywa ku bigage barimo gushigishamo ibigage bo ntacyo barimo kubatwara ariko abanyoye ku bushera kubera ko ubushera ngo ari ukuntu babushigisha niba buhiye neza cyangwa ngo bakavugira ariko niba batetse nyine buhiye neza nibo bagize ikibazo ariko abandi banyoye ku bigage bagize ntabwo bo ntacyo babaye keretse banyoye ku bushera gusa rero n'abaganga batubwiye ko atari ukubuhumanya ahubwo birimo guterwa n'intuzana n'izo mikorobe ziri guterwa n'ibyo birimo guhongeza ubushera nyine harimo guhongeza ayo masaka twabyita ko ari uguhumanya tuvuze ko ari uguhumanya byaba ari ukuba ko wenda haba hari uwabiroze tukimara kubimenya yuko abaturage ariho abari bagize baramamagaye muri make bagize ikibazo umwe atangira kumva yuko afite umuntu arimo kumucya nyine amamagaye ubwo nahise ngerayo mu mudugudu ngeze duhita dufata umwanzuro yuko bose tuba twara kwa muganga tuzana imodoka turabatunda bose tuba twara kwa muganga ubutumwa turimo no guhereza abaturage umuntu wese uri bukeneye gukoresha ikintu bita ubushera ajya abikorera mu rugo iwe cyangwa abanza amenye ko ayo masaka ariwe wayiyimikiye ariwe wabyikoreye ataramwe bagiye kugura mu isoko amenye ibyo yahungije yuko ari bizima ariko ibintu byo gutanga ubushera mu birori mu bukwe turimo turababuza ntabwo abaturage turimo kubabwira ngo nyine bajye babikoresha bazi neza aho ayo masaka yavuye aribo bayimikiye cyangwa ibintu abagabo ngo banabureke kuko urumva ikintu kirimo kugira gufata indi ntera yo gufata abantu urimo kubinywa bitahiye cyangwa bahungije ayo masaka iyo miti ari kurwara mu nda twabagira inama yuko babishoboye babireka cyangwa bakumva kubireka bidakunda bakaba bahungiza ibyo bumva bizeye nabo ubwabo cyangwa akaba aribo babyikorera ibyo baguze hanze ntibabyizere
bakajya banywa ubwo biyinikiye amamera yabo. Abaturage basaga 71 bakaba aribo bagizweho ingaruka n'ubushera, gusa bahise bakorerwa ubutabazi bwihuse bajyanwa mu bitaro, aho kuri ubu batangiye kumera neza ndetse bakaba batangiye gusubira mu ngo. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, Umurenge wa Munyiginya ho mu Karere ka Rwamagana. Modoka itwara abagenzi yo muri kampani ya Jali ifite plaque LAD 2025 mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri yabuze feri igonga umuntu wari utwaye igare ahita ahasiga ubuzima. Ndahiro Prince Papi. Iyi modoka yari itwaye abagenzi yo mu bwoko bwa Yutongo ikora kampani ya Jali Transport yavaga mu mujyi downtown itwaye abagenzi. Ngo nibwo shoferi yaje kugira ikibazo cy'imyuka ibura feri iza muri uyu muhanda iza gutakaza uyu muhanda, niko gutuma umukono wayo yinjira mu muhanda w'iziva Gikondo ari nawo yahubiranye n'uyu munyegare iramugonga ahita ava kuri isi ya Rurema. Bamwe mu baturage bari bari muri iyi bisi bavuga ko uyu mushoferi nubwo ahitanye ubuzima bw'uyu munyonzi ariko ngo ntako atari yagize ngabe yabasha kurokora ubuzima bw'abatari bake. Nanjye manutse hararuguru nsanga umuntu aryamye mu muhanda byarangiye, urukaga hariya ageze hariya nyina kubituri ya munyonzi ferizi yita zinyine zigabanuka. Wowe ntabwo ari ferizi igabanyutse ahubwo ni umuvuduko ugabanyutse? Yewe ubwo ni umuvuduko ugabanutse. Ikigaragara cyo mbonye uriya muntu abantu yari aryamye mbonye yitabye Imana nyine kuko nta guhumeka ndi kubona afite kabisa. Ariko rero reka nkubwire abashoferi bo muri uyu muhanda sinzi ukuntu batwara, nanjye nari ndi ku igare ubwo ngubwo umushoferi utwaye pickup yaratugongeye hariya, none yatugongeye hariya mpita mubwira ati ariko ubundi uri mu biki, mpita ngira ukuboko gutya, ngize ukuboko gutya aragabanya umuvuduko, ariko yari yadusatiriye yaratugonze pe yaratwuriye yaratwaye pickup. Noneho icyambwiye ko yaragiye no kutugonga yishimye mu mutwe, noneho ngeze iruhande ndamureba gutya nabati ariko wowe wishima mu mutwe kubera iki? Wowe ushaka kugonga abantu kwishima no mu mutwe? Aratambuka aragenda. Ubwo n'abashoferi nabo hari ukuntu bakora baba bakirukanka cyane, ntabwo mvuga abashoferi gusa n'abamotari hari ukuntu ugera mu muhanda uri kwambukiramo umurongo w'umweru ukamubwira ati ariko ubundi kuri kuza uwirukanka ntabwo ndeba. Ubwo rero bashatse bazajya bagabanya umuvuduko kubera ko impanuka zizaba nyinshi ziziyongera kabisa. Bashatse bagabanya umuvuduko. Polisi ibikoreye iki? Polisi izarebe umwanzuro bafatira kuko ntago bashaka kugabanya umuvuduko. Ni Imana ihabaye kubera ko iriya modoka imanutse ruguru iriya yari yabuze feri yacomotse, urumva ni Imana ihabaye nawe akashyizemo ubwenge ubwo agerageza gufata uriya munyonzi ariko nta ruhare yari yabigizemo, n'ibyago byo mu muhanda byari bibaye ariko nta ruhare yabigizemo, ni ibyago byo mu muhanda bisanzwe. Uriya mushoferi ahubwo ni umuntu wagendanye n'Imana, ni umuntu wazindukanye n'Imana, kubera yuko iyo ataza gukoresha ubwenge bwinshi aba ahitanye abantu benshi. Yashakishije uburyo ki bwose arwana n'imodokari ayishyira ku ruhande, yaza rero kwiha gukomeza mu muhanda aba ahitanye abantu benshi, yari kwica abantu benshi rero ni Imana ihabaye. Yari kugabanya cyangwa agahagarara uriya munyonzi cyangwa se akasa n'uhunga, ariko kubera yuko abagenzi b'amaguru abanyonzi batabasha kubibona n'umunsi we wari wageze kamemu, niyo mpamvu bigenze kuriyo. Ku ruhande rw'uyu mushoferi nawe ashimangira ko ntako atagize nyuma y'uko iyi modoka igize ikibazo cy'imyuka feri ikaza kubura ngo uyu munyonzi nawe aho kugira ngo ahagarare abonye ibirimo kuba ngo agahita yishora mu mapine y'imodoka yahise imugonga akatakariza ubuzima ndetse n'ipine ry'imodoka rikahasandarira. Nitwa Eric. Eric? Irinde? Gira neza. Gira neza? Nari mvuye mu mujyi. Mano ngeze hariya ngira ikibazo cya ntuza cy'imyuka, niko kumanuka gutya ndiye ko ari ikibazo cya kimuka, ni ukumanuka gutya rero irananira ni kuriya muntu mugonze nako cya motari ngira ngo ndebe ko naramira bose ku buryo imodoka mbona ihagarara umunyonzi ahita atangura ngo asimbukiramo arambura uko mbigenza ndamugonga nta yandi mahita abona rifite. Ubwo twakubukaga aha hari hagitegerejwe imodoka kabuhariwe mu gutwara imirambo kugira ngo ibe yabasha kujyana nyakwigendera mu buruhukiro bw'ibitaro, ubundi polisi yo yari igikomeje ibikorwa by'iperereza.
impanuka nk'izi zikomeje kuba mu bice bitandukanye ndetse zigahitana n'ubuzima bw'abaturage mu gihe polisi isaba kwirinda gutwara ibinyabiziga batabanje kugenzura ubuziranenge bwayo ndetse no gusaba abashoferi ndetse n'abatwara ibindi binyabiziga kubahiriza amategeko y'umuhanda nka kimwe mu byagabanya izi mpanuka. Nyakwigendera Uwiteka mugenga wa byose atuze roye aheza mu ijuru. BTM TV mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valensi Papa. Bashimimitse mu mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ferdinand wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Maripa niyo nkuru ukomeze gukurikirana ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.